twongeye kubaha ikaze kuri Rwanda 360 mu kiganiro cyanyu Kabeho Rwanda. Muri iki kiganiro tuganira ku muco w'u Rwanda, ku bigize u Rwanda, ku mateka y'u Rwanda kugira ngo turusheho kumenya igihugu cyacu. Turi kumwe na Nicola rero nk'uko bisanzwe. Nicola, ikaze. Urumva umeze uyu munsi? Ndashima, sibye akagripe gusa kansagarariye ariko sava meze neza. Urabona imbaraga zo kutuganiriza? Cyane rwose turaganira kandi turagira ikiganiro cyiza. Okay. Turagukuramo imbaraga niyo zaba ari nkeya ufite, ariko aba ari umusanzu wawe mu kugira icyo twungura uyu munsi. Ngomba kumbyaza umusaruro. Dufite ikirere cyiza, akazuba katse, umunsi wagenze neza mu by'ukuri muri rusange. Okay. Nicola, Kabeho Rwanda rero, Kabeho Rwanda. Yego. Ubushize twaganiriye ku biherutse kubera i Paris. Ikiganiro cyabaye itariki 21 z'ukwa kabiri. Byateguwe na Minubumwe na ambasade y'u Rwanda mu Bufaransa na Interpeace. Ikiganiro cyari kigamije kuganiriza urubyiruko rutuye mu mahanga, barwigisha ubumwe n'ubudaheranwa. Uyu munsi muri Kabeho Rwanda wahisemo kutuganiriza kuki? Nk'uko ari uruhererekane rw'ibiganiro uko twabyiyemeje kujya tuganiriza inshuti, abadukurikira aho bari hatandukanye. Uyu munsi twari twatekereje kuganira ku umuco wacu, umuco nyarwanda, ariko nanone tukabihuza n'ibihugu tubamo. Ubivuze umuco nyarwanda ni ukuvuga ko ibihugu ubu ngubu ngira ngo umuryango w'ubumwe bwa Nations Unies, umuryango w'abibumbye, ni ibihugu bingahe wemerera uyu munsi? 193 ngira ngo 194 hafi aho. Keretse ndebye mbashe kwiyansenya. Banza ari hafi aho. Ni ukuvuga ko ibyo bihugu byose buri gihugu gifite umuco wacyo. Yego, igihugu kigira umuco wacyo, ariko hari aho tujya duhurira hamwe. Hari ibihugu gusa buri gihugu kigira umuco. Ndakangoye nk'urugero, urabona nk'u Rwanda n'u Burundi burya hari ibyo duhuza mu muco. Hari ibyo sabwo tudahuza? Yego. Mu muco cyane. Ntabwo ari 100% buri. Hari ibyo tudahuza mu muco hagati y'u Rwanda cyane. Rega u Rwanda n'u Rwanda n'u Burundi n'u Burundi. Oya, yego ni ibihugu bitandukanye, ariko ubwo ndi kwibaza. Ariko 97% turabihuza. Amazina ajya gusa, imigenzo ijya gusa, imyemerere ijya gusa, ibintu byinshi urebye turabihuza. Si u Rwanda n'u Burundi, wenda nk'Ubugande ho gatandukanye. Hari ibyo wagenda ubona bitandukanye. Ariko u Rwanda n'u Burundi wenda ho hari nk'ibihugu presque 100%. Hari nk'ibihugu muri Afrika ngira ngo Nigeria, sinzi niba Uganda ubanza hari ahantu biba ubona bapfukamira umuntu bamwubashye. Nko mu Rwanda ntabyo tugira. Ntabyo tugira. Donc imico rero iratandukanye bitewe n'ibihugu, ariko ntekereza ko nanone biterwa n'abantu n'ururimi. Babona nk'u Rwanda n'u Burundi tujya kuvuga ururimi rumwe, ntidusaba umusemuzi. Hari vocabulaire ziba zitandukanye, ariko Umurundi n'Umunyarwanda burya baganira kandi badakeneye umusemuzi. Donc ntekereza ko biterwa n'igice cyangwa icyerekezo ibihugu biba biherereyemo. Ariko nanone bikanaterwa rimwe na rimwe n'amoko aba muri ibyo bihugu. Tuvuge nk'Ubugande, iyo ugiye kubireba neza usanga harimo amoko atandukanye. Kongo harimo amoko atandukanye. Ibihugu byinshi bya Afrika bigira amoko menshi n'indimi nyinshi, ugasanga barahurira nko ku Gifaransa cyangwa se ku Cyongereza cyangwa ku Portugais mu bihugu bimwe na bimwe, ugasanga buri bwoko bufite ururimi rwabo. Nyine bakagira rumwe bahuriraho.
ariko buri bwoko bufite ururimi rwabo. ariko wagera mu Rwanda ugasanga cyangwa se Burundi ugasanga dufite ururimi rumwe. Iva urabona abo muri Kongo buriya uzi ko hari abantu batazi Lingala. Yes nibyo. Kandi Lingala barifata nka langue nationale n'igifaransa, ariko hari aho ugera ugasanga bakoresha igiswahili cyangwa hari aho ugera Ikiruba. Ikiruba naho kenshi abarubu usanga bazi n'Lingala. Ufashe nko muri sud nko nka za biriya bice bya za Makobora hariya hari abafurero usanga bivuga igifurero, usanga bavuga igifurero ariko bakavuga n'igiswahili, ariko ugasanga hari abo batazi Lingala rwose. Usanga rero bitewe n'igihugu n'ingano yacyo n'imico n'amoko akigize, usanga hari n'aho imico itandukanira rwose. Ubushize dutangira muri video ya mbere dupresenta iyi chaîne twavuze ku rurimi. Ntabwo ari cyo kitugenza uyu munsi, ariko kubera ko turimo kuvuga ibyo ngibyo by'indimi zitandukanye, ni ibintu kenshi dukunze kubona iyo tugeze mu mahanga. Ugahura n'abandi banyafurika baturuka mu bindi bihugu bya Afurika, ugasanga nibo bakubwiye nyine ko mu bihugu byabo bagira ubwoko bwinshi butandukanye n'indimi nyinshi zitandukanye, ariko bagahurira kuri za ndimi z'abakoloni, reka mvuge Igifaransa, Icyongereza n'iki, ariko noneho bakumva ko iwacu dufite ururimi rumwe mu gihugu cyose. Tuvuga ururimi rumwe aho wajya, aho impande zose wajyamo z'igihugu uvuga ururimi rumwe, kandi turanarwandika. Ngewe hari umugabo wo muri Côte d'Ivoire wajyaga atangazwa nuko twebwe ururimi rwacu non seulement turaruvuga ariko turanarwandika. Ariko ibyo twavugaga muri ya video ya mbere kandi tuzanagarukaho kuri chaîne, nuko tubona ururimi rwacu rutarimo guhabwa agaciro cyane nkuko byagakwiye, aho ubona abantu batarwigisha abana, ugasanga barabigisha indimi z'amahanga bikanabashimishaho kugira ngo bamenye ko urwo rurimi dufite ari umurage, ari ubusirimu. Urumva imbaraga bifite. Bifite ingufu, bifite imbaraga nyinshi, kubera ko uko isi igenda itera imbere n'abantu barushaho gutera imbere, ubumenyi burushaho kwiyongera. Ntekereza ko rimwe na rimwe usanga abantu babyibeshyaho, niko mbitekereza. Babyibeshyaho bakumva ko wenda gukoresha indimi z'amahanga cyane ari ubusirimu, ariko mu mboni zanjye si ubusirimu. Ururimi ni igikoresho umuntu akoresha. Ubwo tuzabigaruka turimo kuvuga ururimi, ariko ubwo karakanyuzeho nyine ko kugira ngo twumvishe. Ariko mu biranga umuco n'ubundi nk'uko waruvuze Iva, ururimi rubamo. None reka tugaruke ku muco. Tubwire nk'ubwo ngo iyo tuvuze umuco nyarwanda, mu mico yose iba ku isi, cyangwa se wenda tunareka isi, mu mico yose iri muri Afurika, mu bihugu byose muri Afurika, ni iki kiranga umuco nyarwanda gituma bavuga ati dore ibituranga mu muco wacu nk'abanyarwanda? Duhe nk'ingero nkeya. Dukoze nka definition cyangwa tukavuga umuco tukawusobanura. Umuco ni imigenzereze, ni imigirire y'abantu, sibyo? Y'abantu cyangwa se imigenzo bahuriyeho, bumvikanaho, bemeranyaho. Ariko ikigenda kikabyangurwa byose ni ururimi. Ururimi nirwo ruhuza ibyo byose. Yego. Mu Gifaransa twavuga ngo ururimi nirwo point commun. Ndakubwira impamvu. Kuko iyo tuvuze ngo umuco nyarwanda, tukavuga ngo ururimi rw'ikinyarwanda, umuco nyarwanda, ururimi rw'ikinyarwanda, hose hari mu Rwanda, ikinyarwanda. Ibyo bintu bibiri buriya ntekereza ko ugiye kubitandukanya waba wibeshye. Gutandukanya umuco n'ururimi waba ugiye kwibeshya cyane. Kuko niba wibuka aho twatangiriye, twavuze ko hari ibihugu bitari bike bifite amoko atandukanye,
bifite indimi zitandukanye mu yandi magambo rero n'imico iratandukanye ibitandukanye. Icyo gihe rero niyo mpamvu kenshi umuntu yibanda ku rurimi, kuko ururimi rw'abantu bifashisha baganira, ururimi rw'abantu bifashisha basabana abageni, ururimi rw'abantu bifashisha bahana inka, bagabirana inka. Ururimi ruhuza abantu. Ururimi nicyo kintu gihuza abantu. Mu muco rero ibyo byose biba birimo, ariko cyane cyane ururimi rwo ruza mbere, kuko nicyo kintu abantu bifashisha bakominika cyangwa kubera ururimi umuntu avuga bimwerekeza mu muco uyu n'uyu bitewe n'ururimi avuga. Ururimi rw'abantu cyangwa rwo mu gihugu runaka ushobora kurwiga ukarumenya, warwize. Ubwo niho nari ngiye kugufatira mvuga nise ko ibihugu byinshi muri Afurika bivuga Icyongereza cyangwa Igifaransa, ni ukuvuga ko bafite umuco. Ntabwo biba bivuze ko baba ari Abongereza cyangwa ari Abafaransa, kuko abantu baragenda, abantu basura ibihugu bitandukanye, baba mu bihugu bitandukanye ku mpamvu runaka. Kuba uvuga ururimi rwaho ntabwo biba bivuze ko umetiriza cyane umuco waho, ariko ni kimwe. Biba ari ururimi rutirano, ariko ukaba ufite ururimi rwawe noneho rwakwitwa ururimi rutirano kuri wowe uri kurukoresha kandi utari umwenegihugu. Urwifashisha nko mu buryo bwo ndavuga nk'ibi bihugu muri Afurika wenda biri anglophone, ibindi bikaba francophone, ntabwo ari ururimi naturel rwabo. Izi ni indimi z'amahanga. Ni ukuvuga ko nubwo baruvuga ntabwo ari byo biranga umuco wabo. Kuba tuvuga indimi z'amahanga ntabwo biba bivuze ko dufite imico yabo. Ni indimi twiga kugira ngo zidufashe kugira ibyo duhaha, ubumenyi. Nuko wari urimo kuvuga ko ururimi rufite umwanya ukomeye. Ubwo navugaga Ikinyarwanda. Njye navugaga Ikinyarwanda. Donc tugume mu Rwanda, tugume ku muco nyarwanda. Donc Ikinyarwanda gifite uruhare rukomeye mu kuranga umuco nyarwanda, mu gusigasira. Ariko nanone si icyo gusa, ni imigenzereze, imigenzereze. Uri kumva iki? Tugende buhoro buhoro. Imigenzereze ni ukuvuga, reka nguhe nk'urugero Ivan. Iyo urebye mu muco wacu, iyo abantu bataramaga bakagubwa neza, basomye ku ntango, bizihiwe, uwanezerwaga yashoboraga kugabira undi. Akakubwira ntiva nkugabiye inyana y'intamati, uzaze uyicyure, cyangwa kubera kunezerwa. Ubwo ndavuga imigenzo cyangwa imibereho y'abantu muri rusange bitewe n'imico yabo. Bimwe rero mu bibaranga n'ibyo byose, iyo migenzo, iyo migirire, iyo mibereho, uburyo babana. N'urugero, gutabarana. Umuntu wagize ibyago, abaturanyi, inshuti, kuza kumutabara, ibyo ubu tuvuga ngo kumuha pole. Kuba warwaje umuntu, kera nta ambulance zabagaho, bakoreshaga ingobyi. Warwaza umuntu nturi bumwihekere, wowe n'umubyeyi cyangwa n'umugore wawe, wahamagaraga abaturanyi bafite ingufu, bafite imbaraga, bakamushyira mu ngobyi, bakamuheka, bakamujyana ku muganga uri bumufashe kugira ngo amuvure. Ibyo byose ni imico. Ariko ngiye no mu migenzo, kera hataraza iyobokamana Ivan, tutaramenya iby'Imana, abazungu bataraza kubitwigisha, Abanyarwanda barasengaga mu buryo bwabo. Ni imigenzo. N'ubu wari uzi ko hari abakibandwa n'ubu ngubu? Wari uzi ko hari abagiterekera, bagifite iyo migenzo, bagifite iyo mihango yo guterekera? Ibyo byose ni bimwe mu bigize umuco. Hano ushobora kutabibona muri ibi bihugu tubamo, ushobora kutabibona. Ushobora kutabona abantu baterekera, ushobora kutabona abantu bari kubandwa n'iki byose, bo bafite indi migenzo yabo. Ibi byose rero ni ukuvuga ngo biba biri safe parti y'umuco. Mu muco biba biri mu muco w'abantu. Nubwo umuco ugenda ukura, abantu bimwe bagenda babirenga, bagafata ibindi. Nk'ubu kuvuga ngo abantu bagisenga Ryangombe
ushobora gukora imibare ugasanga ni bake kubera ko iyi vanjiri yaraje abantu barayiyoboka turabatizwa bihera ku bami amazina ariko se hari ubwo bibujijwe hari ubwo amategeko bibuza mu Rwanda aya nta tegeko ndabona ribibuza ni uko abantu batakibikora ariko ntibibujijwe nta tegeko ribibuza uvuze uti ngiye kubandwa ngiye guhamagara abakurambere ibyo nta tegeko ribihana upfa kubikora gusa mu buryo butabangamiye rubanda cyangwa butahungabanya ituze rya rubanda ariko icyo twavugaga gusa ni iyo migenzo ni imigirire y'abantu bari mu gihugu kimwe ariko rimwe na rimwe noneho hari n'igihe usanga umuco abantu bawuhuriyeho ariko ugasanga n'urugero bitewe n'ibice abantu batuyemo ugasanga hari utuntu tw'umwihariko tumwe na tumwe tw'umwihariko reka nguhe nk'urugero nk'iwacu uje gusaba umugeni ukazana isuka baguseka ubwo bazana iki iwacu bakwinka ntabwo bazana isuka ariko ni urugero nese mu Rwanda ubundi si inka bakwa oya nicyo nakubwiraga ko hari ibice byo mu Rwanda yego cyane rwose badakwa inka byambaye nka muzehe cyane rwose hari ibice bazana isuka ngiye kuvuga ni inka yanjye hari igihe bazana isuka rwose ntabwo ujya ubibona se cyakora wenda mu bukwe bwa none mu misango y'ubu babyita ukundi yazana isuka ati indi cyapa ngona kugira ngo muzahinge ubwatsi bw'inka ariko nk'iwacu rwose ntabwo dushobora kujya gusaba umugeni ngo twitwaze ngo isuka cyangwa ngo biriya bakoresha badahira inka bakajyana ibase ngo bajye badahira inka ntabwo iwacu urumva icyo bishatse kuvuga ni usanga uduce tumwe tw'igihugu hari utuntu tw'umwihariko duto cyane ariko kenshi ugasanga umuco muri rusange ntabwo ujya najya i Burera ntabwo najya i Burera ngo ntakare reka nguhe nk'urugero nka biriya bice byo mu majyaruguru nka za Burera mu majyaruguru cyangwa mu burengerazuba igice kimwe nka za Gisenyi hari ahantu usanga niba bagiye gufata amafunguro barira ku ntara intara cyangwa hari n'ababyita ngo ni urutaro cyangwa usanga niba ari byari mu muco kera ariko ubu ntabwo ntibigikora cyane kurira ku rutaro ariko hari aho babikora ese ubwo ngubwo ntibyaba bihuye na gahunda za leta bijyanye n'isuku n'iki akaba aribyo wenda byagiye bikuraho niyo mpamvu umuco urakura Ivan umuco urakura kera se ntabwo biba byishe umuco oya ntabwo byica wayana umuco urakura bitewe n'isaha igeze erega kera Ivan ubu se ntuzi ko niba wowe ubanza waravukiye mu mujyi njye navukiye mu cyaro sibyo nahaba rwose nzi ibyabo kera abantu bahuriraga ku ntango sibyo babenze amarwa abantu bagahurira ku kibindi n'imiheha nkasoma rwose ngacurura nkiyongeza nkavaho n'undi akaza agasoma kuri wa muheha biriya bintu mu by'ukuri ushaka kuvuga ngo ni umuco yego ariko isi tugezemo isi ya none gusangirira ku muheha nawe wabikoze ese uyu munsi wabikora ntabyo nakora kandi warabikoze mbere ntabyo nakora kuko kandi sinabanisha umuco kubera ko isaha igeze izi ndwara z'ibyorezo ubona izi ndwara zandura kera ntazabagaho kanguhe nk'urugero uzi igituntu tuberculose Ivan kera bajyaga bavuga ndabyibuka bakavuga ngo umuntu unyweye amata adatetse ngo ashobora kugira ikibazo akarwara igituntu kandi niko kuri birashoboka ariko nk'ubwiye inshuro nanyoye amata adatetse amata adatetse yishyushye rwose umuntu agikama nta gituntu nigeze ndwara icyo nshaka kuvuga ni uko hari indwara ziriho ubu ngubu kera zitabagaho ariyo mpamvu wabonaga abantu basangirira ku muheha umwe bagira bati ariko ntekereza ko umuco ni kwa kundi nakubwiye ngo urakura ni ibintu twakuze tubona ndetse tunakora ariko nibyo uyu munsi iyo tubibonye no mu mafoto uba ubona
nawe ubwawe uvuga uti ni gute nanywaga ibi bintu cyangwa se ni gute ibi bintu byabagaho. ariko sinanatekereza ko wenda ari byari umuco. Iyo ubirebye n'amaso y'uyu munsi cyane cyane mu isuku nko kwenga ikigage. Yego, ikigage uburyo byakorwaga uyu munsi urabireba n'amaso y'uyu munsi. ikigage burya kukenga ntugire ngo bisaba, ahubwo uvuga urwagwa. Ariko biterwa n'igice iva. Reka nguhe nk'urugero iwacu za Bugesera hano mu bice by'iburasirazuba. Twebwe uburyo bengaga ibitoki, urabona umuvure, mu majyaruguru hari aho bakata n'ibirenge bakoresha njye nibyo nzi, ariko igice cy'iwacu bakoresha intoki. Ngeze iby'ibirenge. Ubu se ubirebye mu maso y'uyu munsi birashoboka kamwe mukavuga uti ibi bintu ni gute najya kubinywa. Oya, icyo mvuga, ntekereza ko ni bya bindi twavuga ngo umuco urakura, umuco ugenda ukura. Isuku yonyine ubwayo, isuku birahinduka. Ntabwo ushaka kumbwira ngo kugira umwanda cyangwa guha abantu ibintu byanduye mumbwire ngo ni umuco. Ntabwo ari umuco, ntaho bihuriye n'umuco. Donc ni ukuvuga ko imigirire igendana n'ibihe. Ushobora kwenga urwagwa rwa kinyarwanda, sibyo, ukenga ibitoki byawe kandi udakoresheje ibirenge. Donc ugakomeza kwenga ariko mu bundi buryo. Donc imigirire igahinduka ariko wa muco kandi ukabikora mu buryo bufite isuku rwose butateza umuntu ikibazo. None se hari aho urigera ubona ikigage, urabona ikigage cy'amasaka, urigera ubona hari umuntu wahanwe ngo yenze ikigage? Urigera wumva iyo bifite isuku nta kibiba bitwaye rwose. Ntabwo barigera bavuga ngo bacenga urwagwa rwa kinyarwanda, usibye ko n'intoki zitakiriho cyane, ariko kiriho n'uburyo bikorwamo nibyo banga. Ntekereza ko rero jyewe bitavuze ko gukoresha ibirenge wenga urwagwa ntushobora kumbwira ngo ni umuco. Ntabwo bivuze ko ari umuco. Icyo nita umuco ni ko guhurira ku ntango abantu baganira, uburyo byakozwe mu mwanda ntaho bihuriye n'umuco. Umuco n'isuku donc imigirire ishobora guhinduka ariko ntabwo ari umuco uba uhindutse. Ni imigirire. Noneho tugaruke nanone kugira ngo tuze kureba uburyo abantu bari hanze, abo twita aba diaspora, bakomeza gusigasira uwo muco. Mbere yo kuhagera duhe nka liste y'ibintu biranga nyine umuco nyarwanda. Mu kanya batubwira ururimi, sibyo? Batubwira ururimi. Ni ibiki bindi nyine twavuga gutya ngo ibi ngibi nibyo bintu kabisa biranga umuco nyarwanda? Mu kanya wavugaga ibintu gusaba, imihango yo gusaba, wavugaga ibintu byo gutabara. Ariko se gutabara no mu bindi bihugu ntibatabara? Baratabara. Gutabara byo ntabwo biterwa n'ibihugu byose. Reka tuvuge donc wavuze ururimi, wavuze ibyo tubona mu bukwe. Reka tuvuge mu mvugo y'uyu munsi ibyo tubona mu bukwe. Gusaba no gukwa ni ibintu nk'aha ngaha mu Bufaransa turi n'ibintu ntibibaho, ndetse reka tuvuge muri ibi bihugu by'i Burayi ntabibaho. Gutarama kinyarwanda, gutarama ubwo ni ukuvuga kuko abantu bagatarama bakabyina kinyarwanda, bakivuga, bakavuga amazina y'inka. Ibyo biri mu muco wacu. Ni umuco ariko ntabwo tukibibona cyane uyu munsi. Ni ukubera ubuzima bw'uyu munsi? Ntekereza ko uko iminsi igenda ishira usanga kenshi hari ibintu mu muco bigenda bisa naho bikendera gahoro gahoro. Ubwo ntibizazimira ariko biracyakorwa. Nibisigara bikorwa n'abantu bake, ubwo ntibizazimira. Biracyakorwa n'itorero buriya ryari ryarazimiye, byagarutse ejo bundi mu Rwanda. Aho abantu bagenda bagatozwa indangagaciro na kirazira, hanyuma mu itorero rero abantu bagatozwa ariko bakanagira igihe cyo gutarama, bakanagira igihe cyo kuhiga imihigo. Kera no kuri radiyo Rwanda habagaho n'imihigo ubona mu turere biri mu muco wacu, ntabwo ari ibintu bishyashya. Mugahiga ibyo muzakora. Nko kuri radiyo Rwanda habagaho igitaramo, ukumva ko uwo muco hari naho uza kuri iyi miyoboro. Icyo gihe nyine byari moderne birakomeza, ariko uyu munsi sinzi ntabwo mbizi niba hakiri igitaramo kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo. Donc ndashaka kuvuga ahantu abantu babasha
kubigiraho akise kubibona bakabona nyine ibyo ngibyo biranga umuco nyarwanda. Ivan, reka nguhe nk'urugero, wenda sinzi ko biba kenshi cyane, ariko ujya ureba nk'aya matorero abyina kinyarwanda bajya bategura ibitaramo byo kubyina kinyarwanda. Uzarebe ahantu baba bakoreye ibitaramo, kenshi aya matorero ntaboneka mu bukwe gusa, hari ahandi bajya bategura inyamibwa, akaba ari nka konseri ariko y'itorero. Yego, ariko kenshi baba bagamije cyane kumurika umuco wacu. Kandi biranga umuco wacu nk'abanyarwanda. Ugiye n'i Nyanza mu Rukari ubisangayo, uzasangayo inka z'inyambo, uzasangayo ziriya nzu za kera, ahantu hamwe hari lokalize. Ariko icyo mvuga Ivan, ntabwo ushobora kumbwira ngo umuco urakura byanga bikunda uko byagenda. None se kera ko tutagiraga amakaro mu nzu, ko twabaga mu nzu z'ibyondo, abantu gukurungira urabizi? Amakaro ntabwo ari umuco. Gukurungira urabizi? Gukurungira nturabizi inzu z'ibyatsi twazitanga ni inzu za kinyarwanda, kandi ari nyakatsi vrema. Ubwo bavuga ngo ni inzu za kinyarwanda ngo ubwo ngo no. Kandi nyamara mu biranga umuco uzajya i Nyanza mu Rukari uzasanga inzu z'ibyatsi, nizigaragaza kera uko babagaho, uko byari bimeze, uko kera babagaho, umuco wacu n'iki. Ariko umuco ugenda ukura bitewe n'ibihe aho biba bigeze. Ntekereza ko rero n'ubu ngubu umuco iyo urebye mu buryo bwagutse ntabwo ushobora kuvuga ngo kera uko byakorwaga niko bikorwa ubu. Oya, haba harimo itandukaniro. Urebye no mu minsi mikuru tugira, iminsi mikuru ntange nk'urugero, umunsi w'umuganura. Umunsi w'umuganura Ivan, tugerageza gukora nk'uko byari gushushanya umunyarwanda wa kera wo hambere uburyo yabagaho. Ibyo byose si ukubikora gusa kugira ngo bihite, oya, ni ukugira ngo kuko muri uwo muco wacu n'ayo mafunguro bafunguraga, uko byagendaga, uburyo bataramaga, uburyo basangiraga, byose ni ukugira ngo bihore mu ntekerezo zacu. Ariko ntushobora kumbwira ngo mu ngo zacu niko tubayeho. Oya, birahinduka. Ni ukuvuga ko biba ari nko perpetuer, kwiyibutsa uko babagaho, tukanahora tubyibutsa tunabyerekana na generasiyo zikurikiyeho, nubwo atari ko tubayeho uyu munsi, ariko tuvuga tuti bikaba mu ndangagaciro zacu, indangagaciro zituranga, no kugira ngo bitazimira no kubikora, kuba tubizirikana. Donc ntekereza ko rero umuco mu buryo buri rusange, umuco urakura, ururimi rwo ntiruhinduka, nubwo tugenda rimwe na rimwe turuvanga, ubundi tukaruvuga nabi, ubundi ugasanga hari amagambo tuvuga nabi atakwiye, cyangwa inyito dukoresha zitari zo, ariko ururimi rwo ntiruhinduka. Ariko umuco wo urakura. Hari aho rwose ushobora gusanga umunyakigali n'umuntu wo mu Buganza nta hantu bihuriye. Umuco rwose, umunyakigali akaba afite imigenzereze, ariko ugasanga abandi bo baracyagira igihe cyo gutarama, baracyagira igihe cyo kujya gutaramira kwa runaka, bagatereka intango, bagasoma ku marwa, bagatarama, bakabyina kinyarwanda, bakavuga inka. Mu Rwanda rw'uyu munsi, yego, n'ukuntu abantu babayeho birukanka batakigira umwanya, uwo mwanya uraboneka. Nibyo Kigali gusa, ibyo ni iby'i Kigali. Mu cyaro ahantu bagihinga amasaka bakeza rwose, bagakomeza bimwe byo mu muco cyane. Ndabyibuka muri za 1999 rwose, natwe iwacu byajyaga bibaho. None se reka noneho turebe hanze y'u Rwanda, mu ba diaspora. Ubona bagifite uwo muco nyarwanda, cyangwa aba diaspora bataye umuco? Sinzi niba nabyita guta umuco, ariko iyo bageze muri ibyo bihugu by'amahanga bibagirwa umuco nyarwanda, ni ikibazo. Ivan, njye nabivuga mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere nabivugamo, abakuze, hari abaza muri ibi bihugu bakuze, hari n'abaza ari bato bakakurira hano cyangwa bakavukira hano. Abo ni abantu babiri batandukanye.
banumva ibintu cyangwa bumva umuco wacu n'igihugu cyacu mu buryo butandukanye. Reka nivugire abakuze kuko abato bakurira aha n'abavukira aha bo ni ibindi bindi, ruba ari urugendo. ubwo abakuze ni abavukiye mu Rwanda bakanabayo, bakaza baciye ubwenge, bazi ururimi neza, bazi n'umuco, bo usanga ahubwo bafite inyota yawo. ntago bawutakaza, ntago bawibagirwa, ahubwo mu mboni zawe ubona bawukomeyeho. Ikizabikwereka ni iki? Ni uko uzasura ingo tugendamo n'aha turi, iriya si imigongo, si imitako se. Ni ukuvuga ko niyo uri kure y'igihugu uba ushaka kwiyibutsa, uhora ikintu cy'umuco, kuko muri uyu muco ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye cyane umuco. Kuvuga ngo urawutakaje burundu ni ikintu kigoye. Rero usanga abakuze bo ahubwo usanga bahora bafite inyota yawo. Uzabibona hano mu misango, umuntu washyingiye umwana, uzasanga bakora uko bashoboye bakarimbisha ahagiye kubera ubukwe, ariko ugasanga harimo n'imitako ya kinyarwanda. Rimwe na rimwe cyangwa kenshi 100%, ugasanga n'uburyo imisango yagenze cyangwa uburyo abantu baganira mu kinyarwanda, bari hanze cyane. Harimo n'abanyamahanga, ahubwo n'abanyamahanga batumiwe, ariko imisango ikaba kinyarwanda. Usanga rero uri kuvuga ko ari abakuze bakunze gukora ibyo ngibyo. Yego. Hanyuma kuba ku rubyiruko, urubyiruko haracyarimo ikibazo, kuko usanga abakiri bato bakora uko bashoboye, ahubwo ugasanga bararwana no kwiga umuco waho, kwisanisha n'aho baba, kwisanisha n'ibihugu barimo, ugasanga no gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda. None se niba baba baravukiye muri ibyo bihugu, kuri bo ntibaba bumva ibyo bihugu barimo ari byo bibegereye cyane, cyangwa se bakora ku mutima kurusha u Rwanda batavukiyemo cyangwa se batabayemo? Kubavukiye hano Ivan, si ikosa ryabo, ni ikosa ry'ababyeyi. Oya, wabyita ikosa se? Yego, nabyita ikosa. Oya, abana kuvukira hano ni ikosa? Oya, cyangwa uri kuvuga kutamenya umuco? Ndavuga kutamenya umuco. Kuvukira hano si ikosa, kuko umuntu ntahitamo hari igihugu ari buvukiremo we yisanga yavutse. Navugaga kutamenya umuco kubera ko bavukiye hano. Wenda tureke no kuba kumenya cyane. Hari n'umuntu usanga rwose nta na gake usanga rero ni ikosa ry'ababyeyi, ntabwo ari ikosa ry'umwana. Rero ni inshingano y'ababyeyi, kuko uzarebe hari ababyeyi benshi bafite abana baba baravukiye hano, ariko ugasanga abana baba bavuga ikinyarwanda. Ese Ivan, ubundi duhereye hano turi mu Bufaransa, kuki abana b'Abarabu bo muri Maghreb hari, kuki usanga umwana w'imyaka 10 avuga Icyarabu neza kandi yaravukiye hano? Ni ukuvuga ko bo bazi agaciro k'ururimi rwabo n'umuco wabo, kandi bakabikomeraho, babyigisha abana babo nubwo baba bavukiye aha. Njyewe ndibuka abana tubyarira hano muri ibi bihugu, iyo tujya muri démarche zisanzwe ku baganga, kureba ubuzima bwabo, kubafasha mu gukura, kwiga kuvuga. Sinzi niba byarakubayeho, ariko twebwe batubwiraga ko abana bibaye byiza twajya tubavugisha mu rurimi rwacu gakondo, kubera ko abana baba banafite n'iyo kapasite yo kumenya indimi, bafite ubwo bushobozi bwo gufata indimi nyinshi. Ni ukuvuga ngo n'abazungu nubwo ari abenegihugu, ariko kenshi baba bavuga ngo umwana nubwo muri abanyamahanga mumuha amahirwe yo kumenya ururimi rwe gakondo, ntabura ayo mahirwe. Rero usanga kenshi ababyeyi tubigiramo uburangare, ntitwigisha abana ururimi rwacu gakondo, cyangwa tukabikora ariko mu buryo budahagije. Ariko bibaye byiza twajya tubikora, tukaganira mu rugo, mu ngo zacu, tukaganira mu rurimi gakondo.
ni ukuvuga ko urugero rutanze rw'Abarabu ni icyo twakwigiraho, nicyo ni twakwigiraho. nk'urugero twareberaho tuvuga tuti nubwo abana bavukiye hanze ariko umuco ni uwabo aho bari hose. imigirire, imyitwarire, uba usanga rwose bitwara ntibabura kubigisha urwo rurimi ntibituma batamenya ururimi rw'aho bari, kugera no ku myemerere, kugera no ku myemerere, kugera no ku myemerere. Imyemerere yose sinayitindaho kuko umwana iyo akuze hari n'igihe hari n'ubwo yihitiramo, ibyo ntacyo biba bitwaye, ariko ururimi nicyo kintu cya mbere gikomeye ivaho. Ni ikintu gikomeye cyane nk'uko nahereye kare mbivuga. Ururimi buriya iyo abantu batakaje ururimi ni ukuri pe umuco uba uri gukendera. Niba ubyibuka neza ujye ureba imbwirwaruhame z'umukuru w'igihugu, kenshi ako kantu akunda kukavuga ku rurimi, akavuga ati rwose mugerageze gukoresha ururimi rwacu neza, mukoresha amagambo nyayo. Akakosora abantu. Kenshi twajyaga tugira imvugo kumva umuntu aravuze ngo amakwe, amanama. Ibyo bintu bagiye babigarukaho bakavuga ati si ikinyarwanda rwose, nta manama abaho haba inama, nta makwe abaho haba ubukwe. Ugasanga rero hari imvugo rimwe na rimwe zigore ku rurimi rwacu. Muri uyu mukuru w'igihugu yavuze ku kintu nuko aba yarakiromaritse igihe kinini, aba yarakibonye igihe kinini kandi abona ko bigenda biteza ikibazo. Ni ukuvuga ngo ururimi ni ikintu gikomeye. Njya nkunda kubivuga no mu ndirimbo yubahiriza igihugu cyacu, ni ukuri pe birimo ururimi. Umuco dusangiye uraturanga, twebwe nk'abanyarwanda uraturanga. Tugahuzwa n'iki? Ururimi rwacu rukaduhuza. Bya bindi watangiye uvuga ngo umuco n'ururimi nta hantu bishobora gutandukanira. Ariko ururimi, icyiza cy'ururimi, ururimi rwo iyo ubasha kurukoresha neza, iyo urwumva neza, kwisanga mu muco biroroha. N'icyo utazi kukibaza biroroha. Si ngombwa ngo ube uzi 100%, ariko umuco w'abantu ni urugero iva mu muco wacu ntabwo ushobora kujya mu bukwe cyangwa mu birori ngo wicare mu mwanya mwiza nk'uyu hanyuma umubyeyi ukuze ahagarare, aba ahagaze. Kirazira. Mu muco wacu turabizi ko nta muntu unywa amata ahagaze. Oya, banywa amata bicaye. None se cyakora ubu ngubu wenda abantu bashobora kuba baratariye no mu maresitora ahantu hose hatandukanye binywera kerera, ariko pe genda byibuka. Ese nikora nkaho uri muri ibi bihugu byo hanze, abana bawe mu gitondo iyo babyutse bitegura kujya nko ku ishuri bari kunywa amata, urabahagurutsa? Oya, banywa amata bicaye, ariko n'uwahagarara cyangwa ko mu muco nyarwanda ntawe unywa amata yicaye. Oya, banywa amata bicaye, nako ntawe unywa amata ahagaze. Umwana wabaye ari kwirukanka yihuta ashaka kunywa ahagaze, wamwicaza? urumva aho bibera kabutindi tugeraho natwe tugatakara bitewe n'iki. Ndaguha nk'urugero, yewe njya nibuka kera abantu batunze inka, buri mwana yagiraga inka imukamirwa, sibyo? Yego. Ko ugenda byibuka inka yankamirwaga. Uzi ko n'agakombe najyaga nyweramo amata nkibuka ko kasaga umuhondo ka plastique. Hari igihe rero bagukamiraga umwerera, wowe nk'umwana utazi iyo biva n'iyo bijya, sibyo? Bamara kugukamira bati ngaho birura usoma, ugahaguruka, akavuga ati kanyagwa. Ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko mu by'ukuri ntibivuze ngo unyweye amata uhagaze, ntibivuze ngo waca inka cyangwa inka zacika cyangwa aya. Ntekereza ko ni mu buryo bw'imigenzo, imigenzereze. Nonese ko kera bajyaga bavuga ngo umuntu uriye imegeri, urabona imegeri? Ngo imegeri ntazuzi? Ndarengana. Reba champignon. Champignon. Utwo tuba ari duto rero. Twebwe iwacu bajya bavuga ngo umuntu wariye imegeri, iwabo bafite inka zikama, ngo zicika ibisebe ku mabere.
urumva Eh, ariko njyewe najyaga nigeze mbikora kugira ngo Kugira ngo urebe. ntabwo umugabo ibi bintu ndebe uko ntabwo nabyumvishaga hari imigenzo imwe n'imwe rimwe na rimwe bavugaga bakabifata abantu bakabifata nka kirazira ndaguha nk'urugero nk'iwacu bajyaga batubwira ngo kirazira gutaha inka zatashye abantu bugariye ngo nta muntu ugirenga imyugariro urenze imyugariro wamara inka mu rugo ese ko hari ibintu umuco urakura umuco ugenda ukura ibyo byari bya kera na za kirazira zigakura gutoza abantu gutaha kare na za kirazira nta mwana ugomba gutaha inka zatashye ugomba gutaha inka zigataha muri mu rugo kurinda abana kuzerera no kwirirwa bataha amajoro n'iki byose ariko umuco urakura ubu turi mu bihe tutagitunga inka nyinshi naho ziba zikiba mu rugo kera twagiraga inka mu rugo ugasanga mu gikari ziraha mu gikari inka zirara hariya ugasanga rero ubu ngubu abantu bafite ibikumba bajya mu bikumba amafamu usanga rero hari ibintu byinshi bigenda bihinduka ariko icyo mvuga cyane yewe ni ururimi rwose icyo kintu cya mbere kiduhuza naho imico yo igenda yivanga inyamahanga n'iki byose ugasanga ariko still umuco uragenda ukajya uhora uzenguruka mu bantu ntabwo ushobora kumbwira ngo ngiye gusaba umugeni cyangwa ngiye gushyingirwa kuko gusaba no gukwa ni umuco nubwo batagifata inka ngo bakwe inka ariko barayivuga nubwo wenda haba hatanzwe babibara mu giciro cy'amafaranga ariko bakavuga inka ariko baravuga ngo twarakowe none se ni ukuvuga ko baba bakomeye ku muco nubwo imigirire aba ari iyindi imigirire hari ibyahindutse imigenzo hari ibyahindutse ariko cya kindi kiracyari ubwo nko mu mahanga bigenda bite tugiye nko kuri icyo no mu mahanga kuko ururimi twabonye ko mu mahanga biracumbagira kubera ko usanga hadashyirwamo imbaraga nyinshi mu kwigisha wenda nk'abana ubwo niba abana hatarimo kubigisha usanga n'ababyeyi nabo ubwo bivugiriza indimi z'amahanga kandi wavuze ko iyo buhoro buhoro utakaza ururimi n'umuco buhoro buhoro birajyana ubwo twumvise ko mu mahanga indimi ziracumbagira ariko se ibyo bindi nko gusaba no gukora urimo kuvuga hari ubwo ni gute ibyo tuzi mu Rwanda niba ushaka gusigasira umuco wawe uri mu gihugu cy'amahanga ubigenza ute nk'imisango hano uko njya mbona ikorwa hano muri ibi bihugu rwose pe bijyanye n'umuco nyarwanda bijyanye n'umuco rwose ubukwe bwinshi maze gutaha cyangwa hafi ya bwose rwose pe barasaba bagakwa nko mu Rwanda cyane nko mu Rwanda n'umugeni bakamuheka naho kera wenda umugeni baguhaga umugeni ariko bakazagera igihe cyo kuguhekera umugeni sibyo uburyo bamuhekagamo si bwo ubu bamuhekamo si bwo bamukuzanira sibyo ariko byanga bikunda bisanisha n'uwo muco wa kera imigirire yahindutse ariko uburyo bikorwamo ya sambori iracyari icyo twakwita cyane sambori rwose abasaza bakora imisango bagasaba bagakoshwa abandi bagakwa ibirori bigataha no mu mahanga kandi bakambara kinyarwanda hari umusaza sindabona umusore hano waje gusaba umugeni waje wambaye ikabutura bambaye bikwije bakenyeye kinyarwanda haba hari imikenyero hari ako kantu rero ako kabagendamo kabazengurukamo ubu niwo muco rero ni wa muco ugukurikirana aho uri hose ni wa muco uba ugomba kudukurikirana ni nayo mpamvu dukangurira urubyiruko Ivan ni mpamvu dukangurira urubyiruko kujya bagerageza nubwo bitoroshye ariko kujya bagerageza icya mbere bagomba gukora urubyiruko baba hano mu mahanga bajye basura u Rwanda cyane basura u Rwanda cyane none se mbere komeza nahita nkubaza ubwo navugaga ngo kugira ngo barusheho kuwumenya umuco cyane kuko ntabwo wawumenya uri ahangaha utajya mu Rwanda cyangwa ujyayo gake gashoboka ariko iyo ujyayo kenshi ugasura inzu ndangamurage
ahantu hari ibimenyetso by'amateka. ubwo mu ndimi zacu nibyo bita mize, za mize tukazisura rwose urushaho gusobanukirwa umuco. ibyo wavugaga ugiye i Nyanza ukasanga inyambo ziba zifite n'abashumba abatahira bazo baragusobanurira iyi nka kuki iri aha, ese kuki inka iteze gutya. ariko umwana wo mu Bufaransa hano amenyereye izi z'izungu za hirya hano mu byaro. tubwire abadukurikira ko kubona inyambo inaha nta nyambo wabona. imyaka umaze hano warabibona? nta nyambo wabona. njye nigeze kuyibona ngira umwaka ushize inaha muri cirque. ubwo bayikuye mu Rwanda. ubwo yavuye mu Rwanda. niba hari inka yabuze mu Rwanda bazambaze zababwira aho nayibonye. hano habonye inyambo nanjye narumiwe ndumva twanayifashe ifoto kubera ko ni ubwa mbere twari tuyibonye, kuko ahangaha ubwo abadukurikira babyumve ni inka zitagira amahembe. njye n'ubwa mbere mbyumvise nanjye. ni ukuri narayibonye muri inka zaho zirya n'ibintu biri aho ngaho tutamenya. urumva rero imico n'uburyo kugira ngo babone nk'inyambo bagomba kujya mu Rwanda, no kujya mu Rwanda kuko bagumye hano bagira ngo inka nta mahembe zigira. ni mama ya Mungu nk'abana bo mu Rwanda iva i Kigali abana bato umwana w'imyaka 6-7 hari igihe akubwira ushobora kumubaza uti amata ava he muri magazi, ndavuga ngo amata ava ku igare cyane. hari abana baba batarabona inka. ni ukuvuga ko aba diaspora uri kubabwira ngo bajye mu Rwanda, ariko noneho n'abanyakigali ukababwira ati basohoke muri Kigali. ni ukuri bagende basohoke. ni bake cyane wenda batabasha kugira access ahantu hari ibikumba hororerwa inka mu buryo butandukanye, ariko biba bibabaje. urumva witwa umunyarwanda Ivan, uri umujene w'imyaka 18-20, sibyo? wakuriye hano mu Bufaransa cyangwa muri Etats-Unis cyangwa n'ahandi, ariko ugasanga nta kantu k'umuco, nta kantu na gato k'umuco. naho ngaho nari ngiye kukubaza, kuko urimo guhamagarira urubyiruko rw'abanyarwanda ruri mu mahanga kumenya umuco bakawukomeraho, bakajya no mu Rwanda kugira ngo babashe kumenya. ariko se mbere y'urwo rubyiruko ntihari ababyeyi cyangwa se ntihari abo bakuze wavugaga bo iyo bageze mu mahanga uba ubona bafite inyota y'uwo muco? ni hehe bipfira kugira ngo bo babe bawunyotewe cyangwa se bawukunze bawifitemo, ariko ntihabe urwo ruhererekane? Ivan, ntekereza ibintu bibiri. icya mbere kuko urwo rubyiruko uri guhamagarira kujya mu Rwanda kumenya umuco byagahereye mu nzu mu rugo, ntago bazabyifuza bidahereye mu rugo iwabo. icyo uvuga ni ukuri. ntekereza ibintu bibiri Ivan. ikintu cya mbere ntekereza ko bishobora kuba ubushake buke bw'ababyeyi, ubushake buke ko umuntu rwose atabishyizemo ubushake akumva bitari ngombwa. nk'ubu ngubu nihaye umukoro kavuga nti umwana wanjye cyangwa abana banjye buri joro cyangwa buri munsi nzajya mutoza amagambo 2 y'Ikinyarwanda, amagambo 2 gusa. buri munsi nkamutoza amagambo 2 kuyavuga rwose. utekereze icyumweru, utekereze umwaka, utekereze imyaka 5 cyangwa 10, umwana aba yamenye ururimi. cyangwa ukavuga uti nzamuvugisha. hari ibintu byoroshye kwigisha umwana kuvuga igikombe. nzarira igikombe, igikombe bigahera ku tuntu duto nk'isahani tw'ubuzima bwa buri munsi, nk'umwuko, nk'isafuriya, jya gukaraba. hari utuntu duto twagahereye mu rugo. ariko bose hari ikintu kimwe, ntawe ufite zero. ingana nawe bihuriye n'umuco. ntawe ufite zero. ufasha umwana kumenya nibura ururimi. oya, ntawe ufite zero, kuko bose hari ikintu babwira abana, ndagukubita abana barayizi. ndagukubita nyine urumva. wenda wari ufite sheke ariko ntabwo bafite zero. hari akajambo bigize bijya gusa na zero. ariko icyo navugaga uruhare rw'ababyeyi, navugaga ubushake buke bishobora kuba imwe mu mpamvu. bishobora kuko nta bushake ni option ya mbere, ubushake buke bishobora kuba ari impamvu imwe mu mpamvu nyinshi. ubushake buke. icya kabiri bishobora kuba ari
iyi si turimo ibihugu turimo n'uburyo bw'imibereho n'imirimo dukora kenshi tutabonera abana umwanya mu buryo buhagije cyangwa twanababonera umwanya tukababonera umwanya wo kubafasha mu by'ubuzima busanzwe by'amasomo n'iki ariko ugasanga ntitwababoneye uwo mwanya wo kubigisha iby'iwacu nk'uko habaga umwanya wo gutarama ntabwo byari ubuzima bwa buri munsi ariko habaga igihe cyo gutarama habaga igihe cyo gutarama abana mugaca imigani abana bagasakuza ibyo byose ariko ntekereza ko nanone ku rundi ruhande nk'uko tubonera umwanya ibindi ndagaruka kuri bwa bushake buke ufite ubushake yabona uwo mwanya yawubona uwo mwanya yawubona byagaherereye mu muryango bakaganira mu rurimi rwacu kuko ururimi rw'amahanga mu kazi nirwo dukoresha duhura narwo amasaha menshi mu buzima n'abana ku ishuri bakoresha urwo rurimi rw'amahanga ariko nibura mu rwego rwo gufasha abana mu rugo iwacu ndaguha nk'urugero Iva ndatekereza ko nawe wawe mukoresha ururimi rw'ikinyarwanda na madamu yego kenshi gashoboka buri munsi natwe iwacu rwose pe hanyuma mu bana ariko ikikwereka ko abana bacu baba bumva n'ibyo tuvuga uzi ko tuganira bakumva ibyo tuvuga we akagusubiza muri uru rurimi rw'igifaransa yumvise ibyo mwaganiraga cyangwa uramubwiye arumva akagusubiza mu gifaransa icyo bisobanuye ni iki ni uko ururimi turaruvuga koko tukaruganira abana bakumva ibyo tuvuga ariko twebwe ntidukore wa mukoro wo kubigisha ngo tubigishe koko kuruvuga ni ukuvuga ko umwana niwe ugira amatsiko yo kuvuga ati yagira amatsiko yo kumva no gushakisha ururimi bavuga ntumva reka nanjye ngerageze akajya agerageza gushaka gusobanukirwa umubwiye ngo runa yenda hano ngwino hano yumva icyo umubwiye araza ntabwo agusubirishamo ngo araza iyo umubwiye ngo ambara jya mu cyumba ufate imyambaro wambare tugende arabyumva ariko umubwiye ngo subiramo ibyo mvuze bishobora kumubera ikizami rero niyo mpamvu dufite umukoro kubivuga gusa ariko tukanabigisha nabo gusohora ayo magambo kumenya kuvuga ururimi biteye isoni kubona umwana witwa umunyarwanda ni ukuri pe witwa umunyarwanda ugasanga umwana wawe ntazi ikinyarwanda arajya mu Rwanda mu gihugu ari nk'umunyamahanga ni ukuri kandi twese bitubaho rwose nanjye abanjye rwose ntacyo bazi barumva babasha gukominika bike ariko biteye isoni niyo mpamvu navugaga kenshi inshuro nyinshi iyo bagiye mu Rwanda iyo bajyanye mu gihugu bahura n'abana bavuga ikinyarwanda ni uko iby'ubu byateye no mu Rwanda imiryango myinshi urajyana abana ugasanga barakoresha igifaransa bari mu Rwanda noneho abana bahura ntibaganire mu kinyarwanda abawe ntibagire icyo bunguka bakagenda n'ubundi bakatahamara amasa rwose bakahasanga n'ubundi rwa rurimi basanzwe bakoresha noneho abana bo mu Rwanda bazi n'ikinyarwanda neza bakumva abo bavuga igifaransa bagahita bafata urwo rurimi ubwo bakabije baganira abawe bagatahamara amasa ubu rero nibura ubwo ni ukuvuga ko rero no mu Rwanda hari ikitagenda cyane rwose ariko mu Rwanda ku rurimi ariko Iva mu Rwanda ku rurimi nta mwana wo mu Rwanda ushobora kumbwira ngo ntabwo azi ikinyarwanda nikora barahari wamubwira ngo witwa nde ngo akakubwira ngo ni meza nikora hari abana bageza ku myaka hari n'abageza ku myaka 10 batazi ikinyarwanda kandi baba mu Rwanda 10 bavukiye mu Rwanda kaba ari akaga ubwo byaba ari ikibazo ari abanyarwanda bavukiye mu Rwanda bafite ubwenegihugu bw'inkomoko yego batazi namba bazi igifaransa neza bazi icyongereza neza ariko ikinyarwanda byaba ari akaga ariko ntekereza ko ari n'ijanisha rito yego ni umubare muto si umubare munini cyane ariko barahari ariko biteye isoni ni ukuri ubwo ngubwo ni ukuvuga ko umuco hari ikiba kitagenda Iva biteye isoni reka nguhe urugero ese hari icyo byica umwana atamenya ikinyarwanda ari mu Rwanda cyane
byica iki none se abantu bose mu Rwanda bakoresha igifaransa cyangwa icyongereza ubu si ibyapa biba byanditse mu Rwanda ibyapa byose byanditse mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ubu ngubu kubera ba mukerarugendo benshi bajyayo indimi z'amahanga ntizihari zirakoreshwa ariko ururimi rw'inkomoko kuki umuntu arwesikiva ni ukubera donc ni ukuvuga ko kucyaruhunga ni ukuvuga ko aho uri kuvuga rero ko iyo ugiye gufata amafunguro muri resitora mu Rwanda zisanzwe ni bangahe bakoresha ururimi rw'amahanga abakoramo aho ngaho iyo ugiye gutega bisi ariko kubera ba mukerarugendo bajya mu Rwanda cyane ntekereza ko ahantu hose hatangirwa serivisi bashobora kuba bavuga izo ndimi z'amahanga hashobora kuba wenda ari henshi ariko si hose kugira ngo babashe kwakira nyine ndavuga mu buzima busanzwe iva ugiye mu isoko rya Kimironko ugiye kugura imbuto ucuruza imbuto hariya wamuvugisha uruhe rurimi koko rutari ikinyarwanda mu isoko urumva ariko ubwo numva ko aho ngaho urimo kuvuga kandi ubwo turi kuvuga vie pratique turi no kuvuga mu murwa mukuru w'u Rwanda isohoka gato ugiye mu ntara gatoya jya Kayonza cyangwa ujye Nyabihu uzavuga mu ruhe rurimi se n'ujya mu giturage ntabwo bishoboka reka nguhe urugero Ivan urabona nahoze nkurikirana muri Polonye muri Polonye bagira imyaka babanza kwiga abagiye kwigayo bagira imyaka babanza kwiga ururimi rwabo ndabeshya kimwe no mu Bushinwa no mu Burusiya ndatekereza ari uko nguko ni ukuvuga ko ibyo bihugu biha agaciro indimi zabo ntugire ngo babikora gutyo gusa ni guha agaciro ururimi rwabo biba ari uguha agaciro naratunguwe kandi wajya kwiga ukiga nko mu cyongereza cyangwa iki ariko babanje kukwigisha ururimi rwabo yego izi ndimi z'amahanga ni mu buryo bwo gukominika reka nguhe nk'urugero ufata za metro hano kera bavugaga mu gifaransa gusa yego muri metro donc muri metro za message zitangwa ubutumwa butangwa tugiye guhagarara kuri station bakabivuga mu gifaransa kubera ko ari mu Bufaransa sibyo ariko urebe ukuntu umuco ugenda ukura kubera ko hari abanyamahanga benshi basura umujyi baravuga bati no hari abantu batumva ururimi tuvuga koko niba ari n'ikinyarwanda cyangwa niba ari n'igifaransa bakongeramo n'icyongereza ipariho uzabireba bashyiramo n'igishinwa kubera abaturiste benshi abakerarugendo benshi rero nicyo kikwereka influence ururimi ni ikintu gikomeye utekereze nko muri metro nka Paris wumvise bavuga ikinyarwanda bati ubu rwose bagenzi mwitegure tugiye kuviramo kuri station yitwa gutya bakabivuga mu kinyarwanda wavuga uti wawo ururimi rwacu rurakomeye uri igishinwa n'ururimi rukomeye itekereza ko n'abanyamahanga barwana intambara yo kujya kwiga urwo rurimi kubera ko abashinwa aribo ba mbere baha agaciro ururimi rwabo ni ukuvuga ko natwe rero ntawe uzajya guha agaciro ikinyarwanda atari umunyarwanda d'abord umunyarwanda niwe ugomba kuruha agaciro urwo rurimi rw'ikinyarwanda akagiha agaciro akaruvuga akaruganiramo ariko Ivan tubwizanye ukuri kandi abantu babaye muri ibi bihugu imyaka myinshi uzabirebe uzabigenzure nabo icyo kintu kirabatwara sobanura impamvu njye nawe sibyo turi abanyarwanda b'inkomoko bafite imizi mu Rwanda nubwo tuba muri ibi bihugu twaje guhaha ni gute twisanga turi kuganira mu cyongereza cyangwa mu gifaransa kubera iki tuganira mu gifaransa turi gusangira ikirahure cyangwa turi gusangira ikawa kuki tuganira mu gifaransa kuki tutaganira mu kinyarwanda naho rero bipfira Ivan utagira ngo naho bipfira iyo utangiye guha agaciro gake ururimi rwawe kandi mbibona ahantu henshi no mu birori tujyamo ubukwe hari ubwo uyobora ibirori ukumva bari kukubwira ati ariko harimo n'abanyamahanga ugerageze urumva hari n'abana batari kumva ikinyarwanda uvuga kuki batacyumva none se nikora muri ubwo bukwe ntange bwa ni muri ayo makwe muri ubwo bukwe bubera mu mahanga buba mu kinyarwanda buba mu gifaransa buba mu cyongereza impamvu ya mungu tubukora mu kinyarwanda
tubukora mu kinyarwanda. ni ukuvuga ko ubukwe buba bukurikije imihango yo mu Rwanda, imisango yacu ya kinyarwanda basaba mu kinyarwanda, bukaba no mu kinyarwanda. uwo munyamahanga utumva urwo rurimi rwacu, ngira abantu inama ntimumwicaranye n'umuntu wumva ururimi rwacu neza, amusobanurira ikiri gukorwa. kuki batwinfluensa kuvuga ururimi rwabo cyane? ni ukubera iki? dukoresha ikinyarwanda, turi abanyarwanda. hanyuma abo batumirwa ahubwo mujye mubasobanurira ibyo turi gukora. ariko wari uzi ko abazungu batanabikunda cyane, bakunda kudekuvura umuco wacu kubera ko bubaza agaciro. ujya ubibona? kubera ko bubaza agaciro. Exactement. nicyo kimbabaza rero, nicyo kimbabaza. ugasanga turi guhatiriza twebwe kubavangira indimi, tukavangavanga, tukagira dute. No. noneho nikora tugana buhoro buhoro ku musozo. wenda kubera ko biryoshye tuzagaruka mu gice cya kabiri, ntacyo bitwaye rwose kuko hari ibintu byinshi. tugana buhoro buhoro ku musozo, niba abo bashinwa twavuze, niba abarusi, bushize natanze urugero rwa perezida Putin, azi icyongereza, ariko aho agiye hose avuga mu kirusi bagasemura. perezida w'ubushinwa ni uko nguko, perezida wa Turukiya ni uko nguko, ibihugu byinshi, kandi bazi n'indimi z'amahanga bazizi, ariko bakavuga mu ndimi zabo bagasemura. ni ukuvuga ko ahangaha uratubwiye uti abazungu nabo iyo bagiye nko muri, wenda batumiwe nko mu bukwe bw'abanyarwanda, ntibaba bashaka ko biba gifaransa, baba bashaka ko biba kinyarwanda, kuko bashaka kudekuvura uwo umuco wabo. bari kuvuga iki, baravuga iki, kiriya gikorwa gisobanuye iki rwose. niba abo bantu bose barasobanukiwe agaciro k'umuco n'ururimi rwabo, n'agaciro k'ururimi rwabo, bipfira hehe ku banyarwanda? reka nkubwize ukuri, ndabibona mu buryo bubiri. ni iki kibura ngo natwe dusobanukirwe cyangwa se duha agaciro? mbibona mu buryo bubiri. cyakora ubu bitangiye gutera imbere, Ivan, ntabwo ari nka kera, bitangiye gutera imbere. noneho tubwire aho bipfira, noneho unatubwire icyatumye birimo gutangira guhinduka. yego, kenshi biraterwa n'iterambere, Ivan, aho isi igana. nanone ntabwo ushobora kwizirika ku rurimi rumwe. izi ndimi z'amahanga, icyongereza, igifaransa n'izindi ndimi zikoreshwa ku isi hose, ni indimi dukoresha mu buzima busanzwe, kujya gushaka imibereho mu kazi n'ibindi. ariko reka nkubwize ukuri, ikintu kenshi kibyica, sibyo? iyo leta itabikangurira abantu, ngo ikangurire abantu gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda, sibyo? kenshi uzarebe ku byapa byo mu Rwanda, nko ku nzu z'ubuyobozi, hari aho usanga handitse mu cyongereza gusa cyangwa mu gifaransa gusa, minisante, minisiteri de la sante, minisiteri de l'education. ariko umuntu uvuye i Nyakariro cyangwa umuntu uvuye mu majyaruguru cyangwa iburengerazuba, utazi urwo rurimi azamenya ibyo ari biki, uzi gusoma ikinyarwanda. niyo mpamvu uzabirebe neza, barandika mu gifaransa cyangwa mu kinyarwanda, mu cyongereza no mu gifaransa. yego, kugira ngo nibyo n'umunyamahanga abashe kumenya, ariko noneho umunyarwanda, ni byiza kugira ngo bikurure abanyamahanga bisange, ntibatakare. nko muri Madagascar bakoresha n'igifaransa bo, ariko nabo usanga kenshi hari abantu batazi igifaransa na gike, bakoresha ururimi rwabo gusa. icyo nshaka kuvuga ni iki, aho bipfira ni ukutabivuga cyane, ngo abantu babyigishe, bamubirize abantu, babakangurire gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda. icya kabiri ni ubujiji bw'abantu bamwe na bamwe bakeka ko gukoresha indimi z'amahanga ari ubusirimu. ni ubusirimu, niko bimeze. umuntu ukoresha icyongereza, igifaransa, ni umuntu wize, ni umuntu usobanukiwe, ni byiza. ariko kubaho utazi ururimi gakondo, ndakubwiza ukuri, ni amahano. mbibona muri ubwo buryo bubiri: kutabyigisha cyane, kudahozaho abantu ngo babivuge, kandi aho biri ngombwa ururimi kurukoresha rw'ikinyarwanda rukoreshwe, n'abantu kugira iyo myumvire mibi, imyumvire idasobanutse yo kumva ko kudakoresha ikinyarwanda, ahubwo ugasanga abantu bakoresha indimi z'amahanga no mu gihugu indani imbere. iyo myumvire si imwe bavuga ya complexe. umuntu akaba ari complexe nyine, akumva ko ibyo bavuga byo gusirimuka, kumva ko gukoresha izo ndimi zindi, ariko nyine yageze kuri nivo y'abandi banyamahanga,
donc kenshi bakunda kuvuga complexe d'infériorité ukaba ushaka nyine kwisanisha n'abandi ugatakaza ibyawe bikugize cyangwa se bikuranga ushaka kwisanisha n'abandi mbese ugaha agaciro gakeya ibyawe iyo ni complexe ariko iyo uri fier ubwo contraire ya complexe ni fierté ukaba uri fier nk'izo ngero zose tumaze gutanga ukaba uri fier y'ibyawe ndi umunyarwanda mfite ururimi rwanjye ruvugwa mu gihugu hose mfite umuco wanjye wenda umeze gutya na gutya ukumva nyine uri ariko se nanjye iyo mvuze nti fier ntabwo ari cyane ukumva ubyishimiye ukumva biguteye ishema iryo shema rituma ubisigasira ukanabyigisha n'abandi iryo shema ariko iyo udafite iryo shema ntabwo uzajya kubyigisha cyane rwose ibyo uvuga ni ukuri nta nubwo uzajya kubibwira n'abandi nta nubwo uzajya kubyereka abandi cyane rwose nushaka gukora ubukwe uzahisha n'imikenyero uzayishyira ku ruhande umuntu yize yambaye ikabutura ya migongo wavugaga ntuyishyire iwawe kubera ko nta iryo shema rirabura cyane rwose urumva kenshi ariko bizajya bigira ingaruka kenshi ku rubyiruko abantu bakuru ubona babyitaho babyitaho rwose ubona bibashishikaje kuko urumva kubera ko wenda bakuze abantu bakuriye muri uwo muco bakuze muri iryo shema muri uwo muco ariko abana njya mbibona n'abana b'abajene Ivan bo ba 25 imyaka 25 19 kuva ku myaka 18 kugera munsi ya 30 ho gato bakuriye n'ahangaha muri ibi bihugu usanga rwose ikintu bita umuco ntago ari ibintu bibareba gusa uko imyaka ishira ubona bigenda bitera imbere niba usanga nko muri iriyo hano muri uyu mujyi dufite itorero ribyina abantu bajya kwiga kubyina kinyarwanda atari ukuvuga ngo ni abana bavukiye hano gusa nako bavuye mu Rwanda bakuze n'abavukiye hano bakagira ubwo bushake bwo kujya kwiga kubyina hari icyo biba bisobanuye kuba barabyigishijwe hari icyo biba bisobanuye mu ngo iwabo barabiganira uwo muco barawuganira bagashaka no kuwushyira mu bikorwa kuwupuratika aho ngaho ababikora ni byiza ariko haracyari urugendo cyane cyane ku rubyiruko abantu bamenye uwo muco bakunda ururimi rwacu turukoresha hari umujene twaganiragaho ubushize muzagirana ibiganiro mu bihe biri imbere kenshi abaje ari bato muzaganire umve ikinyarwanda barakizi bakivuga reka nkubwire icyano twagushije hano nahuriye n'umwana w'umusore kera muri za 2014 muzi mu Rwanda aho nakoreraga ndamuzi rwose kuko hari aho twahuriye nyine umwana uvuga ikinyarwanda cy'umwimerere dore yari atuye hano za Grenoble reka tuzahurire hano rero umwana nturaho sha ye baba data we haradidibuza ibiri binamubwasha ukabona yatunaye ari kuvuga ururimi kuruvuga si bibi igifaransa kukivuga ntabwo ari bibi ni na cyiza n'ururimi rwiza ruranaryoshye no kuruvuga rwose ariko biteye isoni kumva aho bavuga ururimi rwanyu ugashaka guhunga no kugaragaza ko utaruzi biteye isoni abantu bakunda ururimi rwacu iyo ni ya complexe ni complexe utagira ishema njye numva ari n'ubujiji jyewe bifata nk'ubujiji rimwe na rimwe ariko ururimi rwacu ni rwiza rukize ku magambo mwaruganira mwarutaramamo hanyuma hari ngombwa ko dukoresha urw'amahanga turukoresha no kumva nk'abantu barimo kuganira mu kinyarwanda nko mu bihe byo gusaba no gukwa iyo ubona abasaza kwa kundi baba baganira wumva barimo gukina nk'amacenga n'iki hari ukuntu biba biryoshye imisango yo gusaba cyangwa se nko mu gitaramo kwa kundi abantu baba babwirana nyine hari ukuntu biba biryoshye biba biryoshye ariko mu rurimi rw'amahanga se niyo mpamvu rwose urubyiruko badukurikira bajye bagerageza gukunda ururimi rwacu rwose turukoreshe kenshi gashoboka turuganire mu mahuriro aho duhurira noneho tujye kuri ka pratique tunasoza yego nk'abari mu mahanga ni nk'izihe nama wabagira zo kugira ngo buhoro buhoro batangire wenda abatabyitagaho
batangire kugarukira umuco buhoro buhoro cyangwa se kongera guha agaciro umuco ururimi bitangirire hehe bihere mu muryango bihere mu muryango bakora iki kuko hari umwana uba waravukiye hano utarigeze wumva ikinyarwanda aho bakivuga ashobora kuba acyumvira mu rugo uwo mwana rero uwo mwana ni inshingano y'umubyeyi Ivan ni inshingano y'umubyeyi kugira ngo nibura atangire ahere hasi amwigisha iki cyitwa iki kivugwa gitya iki gikorwa gitya mu muco wacu iki gisobanuye iki hanyuma hari imyaka umwana ageramo nawe agatangira kwishakishiriza agatangira ariko bafite aho ahera iyo afite nibura iby'ibanze ibyo wamuhaye umwana rero iyo amaze gukura abana tujye dutangira no kubajyana mu gihugu par exemple ariko mbere yo kujya mu gihugu duhere nyine muri ibyo bihugu by'amahanga barimo yego uhereye mu rugo bihere mu rugo kubera ko hari n'ababyeyi burya hari n'ababyeyi bari mu mahanga nabo baba badafite ubumenyi buhagije ku muco kubera ko wenda baba baravuye nko mu Rwanda bakiri bato wenda baje kwiga ugasanga bahise bajya mu buzima ugasanga nabo nta bumenyi bwinshi bafite ku muco ariko ngo hari bikeya afite noneho namara gutanga ibyo bike ufite byinshi azatanga byinshi ariko nk'ufite bikeya azatanga ibyo bikeya nyine nawe yibuka mu bwana bwe mu burere ariko noneho mbere yo kujya mu Rwanda ntihari ahandi yagana cyangwa se ntihari abandi yagana bakamufasha none se Ivan ndaguha urugero niyo mpamvu abantu bajya bakurikira cyane cyane abantu bari muri ibi bihugu leta ikora uko ishoboye kugira ngo abana bavukiye hano cyangwa baje ari bato bakabategura itorero mu Rwanda yego ariko ntabwo ryitabirwa na 100% b'urwo rubyiruko baba bahamagarira kujya hakabaye 100% rero nicyo mvuga hakabaye 100% mu gihe hatari 100% kuko wenda hari nk'igihe ushobora nko gusanga hari udafite amikoro si ikibazo cy'amikoro oya si ikibazo none se ni leta ibishyurira bakajyayo ni leta ibishyurira bakajyayo none se Ivan iyo ufashe umwana ukamwohereza mu itorero indangamirwa sibyo mu Rwanda ni wowe umufata nshaje itike n'indi umwishyurira Iva umubyeyi w'i Burayi wabura itike ijyana umwana mu Rwanda reka tuvuge ko hari uyibuze oya njye ndagira ngo duhera horoshye itike njye ndagira ngo duhera horoshye Nikora ndetse umuntu urimo bomboni utagiye ku kazi ndagira ngo reka duhera horoshye tuvuge wenda ko hari uje akavuga ati njyewe nta tike mfite agashaka iyo mpamvu nta tike mfite cyangwa se akavuga ati njyewe umwana wanjye ari kure yanjye iminsi ingahe akumva nyine adashaka kumureka nyine ngo ari kure cyane sibyo reka duhera horoshye muri ibyo bihugu babamo za diaspora z'u Rwanda muri ibyo bihugu wahereye mu rugo sibyo niyo ntambwe ya mbere wateye mu rugo umubyeyi atanze ibyo afite ariko noneho inyunganizi yindi yayikura hehe reka nguhe urugero Ivan ujya gutera uburezi arabwibanza hano muri iriya sibyo dufite community dufite diaspora sibyo dufite isangano ubwo isangano abatayizi ni isangano ni association iduhuza twebwe nk'abanyarwanda ni ihuriro ryacu nk'abanyarwanda nta muntu heza ubwo ni mu magambo make ni diaspora nyarwanda mu mujyi wa Rio mu karere ntawe heza n'umwe ni ukuvuga ko wa wundi wahereye mu rugo agatanga ibyo afite ubumenyi afite yego inyunganizi yindi mbere yo kugera mu Rwanda inyunganizi yindi ni isangano wenda nk'uwo nguwo biri amarembo ahora afunguye dufite umubyeyi wigisha abana ikinyarwanda yego abaho biga ikinyarwanda yego ndabeshya n'abandi sibyo biga ikinyarwanda ntekereza ko buri mubyeyi wese yakabyumvise muri uwo mujyo dufite umubyeyi rwose uzanamutumire daye uzamutumire Constance Kadete uzamutumire aza kubwira uburyo yigisha abana ikinyarwanda uburyo bigenda usibye n'abanyarwanda akigisha abana bavukiye hari n'abanyamahanga banakuze b'ababyeyi b'abazungu baza kwiga ururimi rw'ikinyarwanda warabibonye ku munsi w'umuganura waramubonye nta mubyeyi rero aho niho handi umwana ashobora gukurira ubumenyi ku rurimi sibyo ni ukuvuga ko bivuye mu rugo afashe dukeya mu rugo bigiye muri community bigiye muri diaspora mu mahuriro yacu aho duhurira nka diaspora intambwe ya kabiri
yego intambwe ya nyuma shishikariza ababyeyi dukora uko dushoboye nibura rimwe mu mwaka ukwezi kumwe abana bakumare kuri gakondo mu Rwanda. Ufite nyirakuru ufite barumuna nta muntu udafite umuryango mu Rwanda, nta udafite mubyara we, nta udafite rwose. Tugerageze mu nyungu z'abana tutembere nibyo, tugende turebe izo nzu ndangamurage n'ahandi hose hashobora kudufasha gusobanukirwa n'umuco wacu. Ikinyarwanda rwose pe uziga nk'umwana wanjye, umuhungu wanjye mukuru azi perezida wa repubulika, niyo ndi kureba video zo mu Rwanda agahita amenya uwo mwanya ahangaha ngo hari mu Rwanda ni i Kigali. Kubera iki se atarahajya se ariko amenya ate? Yabimenye ko yahagiye cyangwa yabimenye ko watangiye kumwigisha mu rugo? Ese umuntu wamwigisha ikintu atarareba kikamumarira iki Ivan? Agifata mu mutwe nka kasuku ariko iyo akibonye birushaho kwinjira. Niho kwiga ntukore stage. Ntukore stage ngo ujye gupratika ibyo wize. None se byagenda gute? Hari utuntu tumwe na tumwe yabonye iriya mikindo yo mu mujyi wa Kigali na ziriya moto aravuga ngo aha ni Kigali kuko yahabonye n'amaso. We yarahumvaga yabonye muri video wahita amenya. Icyo bivuze ni iki? Uko umwana agenda kenshi ajyayo arushaho kugenda asaba. Ni ukuri pe nabo umuhamya, hari abana benshi batavukiye mu Rwanda bazi Ikinyarwanda, kuba birashoboka yagenda akijyana mu Rwanda wenyine agakora gahunda zose wenyine akagaruka. Birashoboka. Ababyeyi tubigiremo ubushake kandi dufasha abana bacu. Nikora hari turimo gusoza, hari ikintu nibutse nuko abantu benshi bakuriye mu buhungiro. Yego. Njya numva cyane cyane nk'ababaga mu bihugu nka Uganda, nk'ababaga i Burundi, babaga hehe, abana babo babaga bazi Ikinyarwanda cyane kandi baravukiye hanze ariko babaga bazi Ikinyarwanda. Ndaguha urugero ku makuru rero ngiye mbifite. Urabibona? Icyo nshaka kuvuga ni uko bari bazi agaciro k'iwabo nubwo batari muri icyo gihugu, ariko bakavuga bati dufite igihugu, dufite iwacu dore uko bigenda n'ururimi bakamenya. Bari hanze, bari mu buhungiro. None uyu munsi urumva nyine ko hari ikintu kitagenda, niba ntago ahangaha turi mu buhungiro, ariko kuba turi hanze y'igihugu ntiduha agaciro kuvuga ngo dufite iwacu, dufite iki, nuko ko hari ikintu kitagenda. Hari ikintu kitagenda kabisa. Niba abantu bari mu buhungiro bakajya biga umuco wabo, bakiga ururimi rwabo, bakiga guhamiriza rwose, ngo ababyeyi ngo bajyaga babwira abana babo ngo mu rugo ni Ikinyarwanda, kandi rwose bakababwira ko aha hatari iwabo. Iwabo ni mu Rwanda. None se umwana wanjye nimubwira ngo iwanyu ni mu Bufaransa, ubwo nzaba ndi kumufasha iki? Ariko ntabwo uzabubeshye niho yavukiye. Ntabwo hano ari iwabo. Ntabwo hano ari iwabo Iva. Hano si iwacu, niyo baguhuye n'igihugu mu mpapuro. Aha si iwacu. N'umufaransa yumvise mvuga ngo hano ni iwacu yanseka. Aha wahakorera, wahakura impamyabumenyi, wahakura ubumenyi mu buryo butandukanye, wahubaka inzu, wahagura inzu, ariko hano si iwacu. Iwacu ni mu Rwanda. Niko wigisha abana bawe? Nuko bimeze n'umwana wanjye yabivuze, namubwira hano si iwacu, akambwira ati gute kandi ko turahase. Turaha nyine kuko turi gushaka ubuzima, ariko iwanyu ni niyo mpamvu biteye isoni. Iyo ugiye mu Rwanda ntube wafata umwana umufata akaboko umubwire ngo dore iwacu naha. Ivan, wari bwagere ku kibuga cy'indege mu Rwanda i Kanombe, ikintu cya mbere bakubaza iyo ukoresha pasiporo, birumvikana wenda y'Ifaransa n'urugero, iyo uhaye pasiporo baba babibona ko uri umunyarwanda. Kayumba nta mufaransa witwa Kayumba, sibyo? Ikibazo cya mbere yarambajije ati Kayu ugiye mugabo? Ngiye iwacu ngo duhe nimero yawe ugiye. Narababwiye ngo ngiye iwanjye. Ufite iwawe? Yego. Icyo bishatse kuvuga ni iki?
n'abana hari igihe bibatera akanyabugabo iyo umufashe ukamubwira ngo hano ni iwacu, hano ni iwacu, icyo nshaka kuvuga uracyumva. Niba ari n'akazu wabashije kugondagonda ukavuga uti dore aha ni iwacu, uwo mwana akura kuko yumva ko aho hantu hafite imizi. Mwagenda tugiye iwacu, tugiye iwacu, arushaho kuhakunda. Tutabikora gutyo ururimi rwacu ruzazimira, turi mu mahanga, umuco wacu ukendere. Tugomba kubikora nk'inshingano kugira ngo n'abana babikorane. Aya masomo biga hano ntabwo bazabikorera hano, twifuza ko bazajya gutanga umusanzu mu gihugu cyacu. Azatanga umusanzu se mu gihugu cyacu ate atazi kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda, atazi kuruvuga neza, atazi kurusoma, atazi kurwandika? Ni ikibazo. Ari umunyarwanda kandi ari umunyarwanda kandi igihugu kimukeneye. Ushobora kumukenera mu buryo buri tekinike nibyo ku byo yize, ariko biteye isoni kujya ujyana umusemuzi mu baturage. Niba uri meya ni urugero, uri umunyarwanda usaba meya utazi kuvuga ikinyarwanda, waganiriza iki se abaturage? ukaza ukavuga uti nitwa Kayumba, ariko waba minisitiri gute utazi? Birashoboka bitewe n'amateka, ariko ni akaga, ni akaga. Dukunda ururimi rwacu, dukunda umuco wacu, bityo tubitoze abadukomokaho, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Tubeho dutyo mu muco wacu kandi dukunda ururimi rwacu. None tugeze ku musozo. Mu magambo make watubwiye ko umuco ujyana n'ururimi, cyangwa ururimi ruranga umuco. Ni ibintu bigenda, mbese biragendana, ntabwo wabitandukanya. Atubwiye ko aho uri hose umuco, mbese ntabwo umuco uguma imbere mu gihugu ngo ukingirwe n'imipaka, ahubwo aho uri hose wambukiranya imipaka. umuco ujyana nawo. Atubwiye ko mu mahanga ariho hatureba cyane n'abareba wenda ibi biganiro, abakuze uwo muco bakunda kuwukomeraho, ukabona banawunyotewe n'iki, ariko hakaba hari ikibazo noneho mu kuwuhererekanya cyangwa se mu kuwigisha ababakomokaho baba baranavukiye muri ibyo bihugu. Ntekereza ko abakuze nabo nabikomojeho kare Ivan, haba harimo ikintu gisa n'uburangare, uburangare, kutabyitaho, gutwarwa n'ubuzima. No gutwarwa n'ubuzima, bya bindi watubwiye nyine, ubuzima ugasanga umwanya muto usigaye uri mu bindi, ariko nyuma waje kwigarura uvuga uti ariko mu by'ukuri iyo ubishatse, iyo ufite ubushake wabishakiye umwanya wawubona. Ariko ndagira ngo urugero rumwe Ivan, ukuntu uburyo umuco wacu tuwukomeraho. Reka nguhe nk'urugero. Si icyaha, ntihagire wenda ubyumva nabi, ko urabona muri metro cyangwa muri tram, niyo naba nshonje inzara yo gupfa, ariko yayindi ubura umwuka umwe gupfa, ntabwo narira muri tram. Ntabwo warira muri tram? Ntabwo narira muri bisi. Kandi mu gihugu ubamo abantu barira mu muhanda bagenda, ntabwo narira muri bisi. Wabuzwa n'iki? Hariya ntabwo habugenewe. None se nikora no mu Rwanda abantu basigaye bagenda barya mu nzira? Reka ubwize ukuri Ivan, ni bya bindi by'umuco, ukura bitewe n'ubuzima na stress. Urabona umwanya uba muto, sibyo? Ariko ngiye mu myumvire yanjye, mu mitekerereze yanjye, sibyo Ivan? Ndakubwiza ukuri, kwa nyako narira habugenewe bishobotse, ariko ngomba kurira ahabugenewe. None se uri ntibiranambaho rwose ko igihugu ubamo abantu yakwicara aho ngaho ku ntebe iri mu nzira akarya, uwo ubikoze waba wishe iki? Ku ntebe mu nzira za bank publique nyine akicara akarya muri parke cyangwa wowe ubikoze waba wishe iki? Icyo mvuga Ivan, wari bwagiye muri metro yego saa 8 cyangwa saa 10 rwose, hahandi abantu baba buzuye, yego, ukabona umuntu ari kugugubana n'ikintu cy'igisandwich. Nyine wowe ubikoze waba wishe iki? Ntacyo naba nishe, ariko kuri jyewe mu muco wanjye icyo mbivugira si uko ubikora aba aciye nk'amabere. Umuntu iyo afashe ifunguro ni uko aba arikeneye, aba ashonje,
kandi wenda nta nubwo afite umwanya mbere yo kugera aho ajya umwanya ushaka ukawubona oya ushobora gusanga asohotse muri rendezvous imwe yagiye mu yindi yego akaba wenda atari bubone umwanya wo kurya ariko turaziranye tuzi uko tubigenza urumva twe turwana intambara zitari ngombwa yego turwana intambara zo kugenda tugafata umuco w'abandi tukawizirikaho tukisanisha kandi ugiye unabyumva mu mvugo zabo umuntu yabaye umuzungu nk'aho umuzungu ari ikintu kidasanzwe si umuntu nk'abandi urumva ariko umuco rwose ni ikintu cyiza ntabwo kugendana cyangwa ndaguha nk'urugero Ivan no mu kazi aho dukora yego uzi ko patron wanjye yigeze arambwira ati ariko imico yanyu mwebwe abanyarwanda ishobora kuba itandukanye n'iy'abandi ubwo yavugaga abandi banyafurika yego kuko si ibyo munyafurika uhakora jyenyine kubera iki bategura ibirori yasanze utarira oya mu birori urasabana n'abandi ariko hari bagira irindi jisho rireba akareba gusamara gusamara ukabona umuntu yakanuye amaso nta akantu ko kwiyubaha agafata aravangavanga ibintu byose yasamaye yarindagiye yakureba wowe akabona harimo kwiyubaha mu mwanya ugomba kuba urimo hanyuma isaha irageze uti rero musigare amahoro naho utaha none se utashye kare isaha yanjye yageze none se ubwo ni uburere bwawe cyangwa n'umuco nyarwanda uburere buvanze n'umuco ubwo si uburere ugira ngo oya ndashaka kuvuga niwe wasanga ari uburere wahawe bwo kukubwira tujye witwara gutya ariko se ni umuco nyarwanda umuco wa gifaransa bageze mu muco nyarwanda ni ukuvuga ko uko kwitwara uko witwara iyo myitwarire ni umuco nyarwanda uko tuba twarakuze si ibyo no mu ndangagaciro gusa nkubwire abo nyamwana bakora ibintu umuntu akiba amavuta ukabireba ukamubwira uti ibi bintu uri gukora kweri umuntu mukuru ufite abana uriba kwiba ntabwo biri mu ndangagaciro zacu n'abazungu simpamya ko biri mu ndangagaciro zabo ariko icyo mvuga ibyo byose tubivoma mu muco nanone nta gihugu cyavuga ngo mu muco wacu harimo kwiba ariko ibyo byose tubivoma mu muco kumva biguteye isoni kumva biguteye ikimwaro no kuba uri mu bantu ukagira kubaha iyo uri mu bihugu byo hanze ukareba abandi banyafurika ukareba n'abanyarwanda uhita ubona iyo uri mu Rwanda wenda ushobora kutabibona kuko n'ubundi buri kumwe n'abanyarwanda ariko iyo usohotse gato ubona itandukanye umuco wacu ni mwiza iyo umpamagaye ndi muri metro kuri telefone ushobora kwitaba ngashyiraho ikiganza mu gihe undi agira gute nkakubwira nti rero ubu mbabariye gato ndi muri metro nisohoka ndakuvugisha kubera iki ndi kureba abankikije barananiwe mu gihe undi agira ate kugira ngo tubone aravuga nk'uri guhamagara mu isoko sibyo hari abaturanyi bo hirya iriya aravuga ukagira ngo ari kubwiriza nkaho ari wenyine ahandi umuntu aba amwicaye iruhande agahaguruka akaba ari wimuka akamuhunga gusa ntubone icyo biba bivuze haba harimo ikintu cyo kwiyubaha no kwihesha agaciro iyo nta agaciro rero ntahandi tuyivoma mu muco nyarwanda umuco wacu umuco dusange uraturanga aho turi hose igihe ntabwo naba ndi muri metro cyangwa ndi muri bisi ngo nkuremo inkweto ngo nkandagire ku ntuza ku ntebe ntihari ababikora barabikora ibi byose rero ni imigirire ni imigenzereze utasanga haba harimo n'uburere birumvikana ariko uburere si ikintu cyiza ngo kikubitaho tukivoma mu muco gifite aho gishingiye ni ibintu tuvoma mu mico yacu umuco wacu rero ni mwiza udutoza kwiyubaha udutoza kwitwara neza ntitubone umuzungu yambaye impenure natwe ngo twambare impenure ariko birakorwa yego sinciye urubanza singiye no mu idini ariko ni ukuri umuco wacu tubwira kwambara tukikwiza kwambara tukikwiza isi irahinduka imyambarire irahinduka nibyo ariko umuco ari cyo ubutubwira kwiyubaha biri mu ndangagaciro yacu umuco wacu rero ni mwiza
rwose nta cyatuma umuntu atawubamo ngo awugire nyambere mu byo akora byose. Nikora urakoze cyane. Asante sana Iva. Ikiganiro cyabaye kirekire ariko twihanganira byari biryoshye. Ni nko gutarama. Ni ikiganiro ni ugutarama. Ni nko gutarama. Umuco wacu tutawuganiriyeho turi muri ibi bihugu. Kuko uw'abandi aho dukorera abo turanye. Icyo mbona ni uko ugiye kongera gukomeza. Tujye tuganira. Uwo gutarama ese byashoboka ko ahangaha twazajya tugira ibihe byo gutarama cyane? Tuzajya dutumira abataramyi beza, abamupenzi ba Bicunda, batubwire uko batwereke gutarama, ba Sefu bazi guhamiriza, tuvuge tutarame ikinyarwanda. Kandi ujye ubasura Iva, ujye ubasura rwose, bari hafi yawe. Kubera ko gutarama yego twebwe wenda twarabimenye, ariko nk'urubyiruko rw'uyu munsi bashobora kuba babyumva mu mateka. Nk'ubuzanye igisoro se urubyiruko ruzi kubuguza kugira ngo ni bangahe? Ntabwo ari benshi. Ibyo byose biba biri mu muco wacu, gusimbuka urukiramende. Uzabibona mu Bigogwe, niho bari kubigarura. Kandi ni byiza, kandi ubona ko yaba ari n'abanyarwanda mu Rwanda barabikunda, bakajya kubireba, kubishakayo. N'abanyamahanga barabyishimira bakabishakayo kuko babiha agaciro. Donc ifoko natwe rero twese duha agaciro umuco wacu. Ujye ubona aba diaspora bagiye kujya mu Rwanda baravuga ngo nzajya mu Bigogwe nanjye, wenda akabura iminsi ikamubana mike, cyangwa nk'amaparike y'abantu barayasura, ariko kenshi kuko amaparike na hano tuyagira izo nyamaswa zimwe na zimwe ukaba ushaka ikindi kintu cy'umwihariko udasanzwe ubona. Rwose umuco ni mwiza, genda nawe ukunda rwose. Nuko isi yatubanye nini cyane tukisanga hano, ariko umuco wacu nta kusa Iva, ufite umuco mwiza. Abanyarwanda ni beza muri rusange. Utewe ishema no kuba umunyarwanda, ishema n'umuco wacu, kandi nzawunamba. Urakoze cyane. Nikora, urakoze rero. Ubwo tuzagaruka mu kindi gice. Ndatekereza ko utarangije ku muco, ndatekereza ko ari ibintu byinshi, kuko cyane twashaka kureba uburyo uri mu mahanga atabigira urwitwazo kuba ari mu mahanga ngo yibagirwe umuco we ntawuha agaciro. Yego. Ndatekereza ko tuzagaruka reka nzite episode, ntabwo nzi mu bice se mu Kinyarwanda, mu bindi bice wenda tunajya nk'ibyo bavugaga mu gutarama, tukareba ese byari bimeze bite, uko kera twumvaga nko mu gihe cyo n'ababyeyi bakuze nko gutarama, nko kuri Radio Rwanda indi gitarama habaga harimo inanga, kuvuza inanga iki. Donc tuzagenda tubigarukaho buhoro buhoro cyane rwose. Urakoze cyane rero. Ndashimye Iva. Twari turi muri Kabeho Rwanda. Yego. Aho tuganira ku Rwanda, amateka y'u Rwanda, umuco, umuryango. Ntabwo turagera ku muryango, ni nkaho twawukozeho uko twavuze ibishobora kubera mu muryango. Tuzagenda tugaruka buhoro buhoro gutyo. Mwakoze rero kubana natwe muri uyu mwanya. Naho ubutaha.